Lucky ko bari kwita kuri Alice cyane, biri gutuma Alice abyibazaho cyane, akibaza ikintu kiri gutuma Lucky amwitaho. Ngaho buri kanya arimo kumubaza niba ameze neza. Ibi bintu biri gutera Alice urujijo, akaba ari kwibaza impamvu Lucky yaba ari kumwitaho kuriya. Ese muratekereza Alice yaba ari gukeka iki? Yaba ari gukeka se ko Lucky yaba yaramukunze, ariko akaba yarabuze uko abimubwira, akaba ariyo mpamvu ari gukomeza amurinda, amubaza niba ameze neza? Nongeye kubaha ikaze, bakunzi bacu. Ndagusaba wowe ugeze hano bwa mbere ukande subscribe ndetse ufungure n'inzogera kugira ngo dukomeze kugenda twiganirira kuri filime yacu, upload zacu zijye zikugereraho ku gihe, dukomeze kugenda turyoherwa na filime yacu, ibintu birushaho kuba byagenda neza. Uyu ni umwanya rero tugiye kuganira kuri filime yacu. Turagenda tuganira ku bintu bimwe na bimwe byagiye biba muri episode yabanje, ariko ndabasaba kugira ngo mutwihanganire kubera ko episode y'ejo itigeze isohoka, ariko uyu munsi iri buze kuba yasohoka kare, za saha zanyu, saa 7 iri buze kuba yasohotse. Kubera rero ejo itasohotse, hari akantu kari kabayeho, hari akabazo ka tekinike kari kabayeho kugira ngo idasohoka, ariko ubu ngubu kamaze kuba kakemuka. Episode iraza kuba yasohoka, episode 53 iri buze kuba yasohoka saa 7. Ndabizi ko muyikunda, mukunda iyi filime muri benshi. Rero mutegerezanye ibyishimo kuko noneho episode 53 iraba ikubiyemo ibintu byinshi ndetse mwari munategereje. Ubwo duheruka, Lewis arimo kubaza mama we ati: "Usigaye ugenda nta modoka, uri kugenda muri karitsiye hariya." Rero byari bigaragaza ko Lewis yari yamaze kumenya ko mama we akomeje kugenda ahiga umwana akunda, ariwe Alice. Rero ibi ngibi yabimubajijeho, mwarabyumvishe ukuntu yabimusubije. Ngira ngo muri buze kubona muri episode ya 53 ukuntu byagenze. Ese mama Lewis yakomeje kuba yahiga Alice? Ngira ngo muri buze kuba mwasobanukirwa buri kimwe, ndetse muri buze kuba mwasobanukirwa. Twabonye Nana arimo kugisha inama musaza we, arimo kumubaza ibya bindi by'urukundo, mbese ngo ukunda umuntu ariko ibyo umukorera byose akaba abikorera undi, wabigenza ute? Mwumvishe ukuntu umusaza we yamugiriye inama, amubwira ati: "Ari njyewe nakomeza nkahatiriza." Muri buze kubona ese Nana ari buze kuba yabwira Dani ko amukunda, ko yari yaratinye kuba yabimubwira? Ese nabimubwira biraza kuba byagenda bite? Ndagira ngo ibyo byose murabibona muri episode 53. Ese biraza kuba byaherera he, guys? Reka rero mbashimire mwebwe mwakomeje kubana natwe muri iki kiganiro. Mwibutse gukanda subscribe niba utari wayikanda, maze ufungure inzogera kugira ngo upload zacu zijye zikugereraho ku gihe. Ibitekerezo byanyu nabyo ni ingenzi, ntiwiyabagirwe kugenda udakanze like ndetse na share. Ndabakunda cyane, ciao ciao.